Reka nongere mbasuhuze mwese abakomeje gukurikira gahunda za Patches TV nabahe ikaze kuri iki kiganiro cyacu cy'isaha twahariye ya Caritas Rwanda. Kuri uyu munsi rero tukaba tugiye kugaruka ku myitwarire y'umukristo muri ibi bihe bya corona hirya no hino mu gihugu. Bamwe bari muri guma mu karere, abandi bari muri guma mu rugo. Rero nka Caritas cyangwa se nk'umukristo ni gute yakwitwara muri ibi bihe igihugu cyacu cyangwa se isi yose muri rusange ihanganye n'icyorezo cya coronavirus. Kugira ngo rero tubashe kusesengura iyi nsanganyamatsiko y'uyu munsi, muri studio ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe n'abatumirwa, ndi kumwe na Dr Albert Nzayisenga, akaba ahagarariye ibitaro bya Arkidiocese ya Kigali, by'umwihariko akaba akora mu bijyanye no kuvura cyangwa se kureba uburwayi bujyanye n'amagufwa. Ndi kumwe kandi na Padiri Donatien ukuriye Caritas ya Kigali. Mbivuze mu ncamake, ariko abatumirwa reka mbahe umwanya batwibwire mu buryo burambuye. Dr nagira ngo mutangire mwibwira abadukurikiye. Murakoze, ndumva mwari mwabivuzeho. Ni Dr Albert Nzayisenga, nkaba ndi umuganga w'amagufwa ukorera ku bitaro bya Arkidiocese ya Kigali biba Iririma mu Bugesera. Tukaba tuvura ingingo z'abana bavutse bafite ubumuga cyangwa se bafite ubumuga bwaje nyuma. Hanyuma nkaba kandi mba mu rwego rwa coordination médicale ya Caritas ya Arkidiocese ya Kigali. Murakoze, murumva ko turi kumwe n'umuntu rwose ufite ubunararibonye, ntago ari ukumukorera publicité cyangwa se gusa murumva ko wagira ikibazo kijyanye n'amagufwa ahamagaye hariya ku bitaro yasaba rendez-vous, docteur ashobora kuba yamuba hafi cyangwa se bagenzi be bahabana. Turi kumwe kandi na Padiri Donatien, kuba babonye bwa mbere muri bande. Murakoze, nitwa Padiri Donatien Twizeye Muremyi, ndi umupadiri wa Arkidiocese ya Kigali, muri ubutumwa bwa muri Caritas ya Arkidiocese nk'umuyobozi wayo, nkaba nkuriye kandi na komisiyo y'ubutabera n'amahoro muri Arkidiocese ya Kigali. Murakoze cyane. Mu gutangira rero iki kiganiro twabwiye ko ari ikiganiro iyi saha Patches TV yayigeneye Caritas. Twagira ngo rero Padiri adutangirire atubwira impamvu ki Caritas yahisemo gukora iki kiganiro by'umwihariko muri ibi bihe bya corona. Murakoze cyane. Mu kiganiro cya mbere twakoze hano kuri Patches TV dusobanura imirimo Caritas ikora, twavuze yuko dufite ishami ry'ubuzima. Iryo shami ry'ubuzima rero rikaba rifite inshingano mbere na mbere zo gukurikirana amavuriro ya Arkidiocese ya Kigali, imikorere yayo na serivisi yatanga, ariko hakazamo n'ibijyanye n'ibi bihe turimo, dushishikariza abaturage muri rusange kwirinda indwara zandura n'izitandura zishobora kuba zigaragara muri community. Ubu ngubu rero ubwo turi muri ibi bihe bya COVID, buri wese akaba afite inshingano zo gufasha bagenzi be kuyirinda no kubasobanurira ububi bwayo. Ni umwanya mwiza ko Caritas nayo ifata umwanya muri biganiro bijyana na Patches TV tugeza ku baturage, kugira ngo dusobanure iby'iyi ndwara n'ububi bwayo, dusaba abaturage kuyirinda, tunamenyesha abayirwaye uburyo babyitwaramo, ariko kandi tunifuza no kubwira umuryango w'abakristo muri rusange uko wakwitwara muri ibi bihe bya COVID tuba turimo. Ni inshingano zacu rero nka Caritas. Yego, murakoze cyane Padiri. Rero turavuga corona, ubutumwa bwaratanzwe hirya no hino uko yandura, uko se twayirinda. Nibaza ko abantu bagiye bayumva, abenshi bamenye corona niki, yandura gute n'ibindi kuri yo. Ariko mu gihe turi kumwe na docteur ntitwabura kugaruka tumubaza corona ubundi ni indwara ki, yandura ite, ibimenyetso byayo ni ibihe, ese umurwayi kuremba biba bimeze biti? Murakoze cyane. Corona ni indwara yandura, ni indwara iterwa na virusi
yitwa nyine coronavirus. Iyo ndwara impamvu bayita corona n'imiterere yayo ukurikije uko igaragara muri microscope, kuko igaragara imeze nk'urugori ariko rukikijwe n'utundi tuntu wafata nk'utunyenyeri cyangwa uduhwa. Utwo rero nitwo tugenda tukaba twajya mu myanya y'ubuhumekero bw'umuntu wanduye iyo ndwara. Ni indwara iterwa na virusi nk'uko izindi ndwara z'ubuhumekero zimeze, yigira ubushobozi bwo kwibyaramo izindi nyinshi kandi mu gihe gitoya. Ni indwara yandura nk'izindi ndwara z'ubuhumekero kuko yandurira mu umuntu akoroye, yitsamuye, noneho uduce cyangwa se uducandwe dutoya tukaba twajya ku muntu wegeranye n'uwo witsamuye, cyangwa se tukaba twajya ku bikoresho, ku bintu byo undi muntu yaza gukoraho akaba yakwandura mu gihe yikoze ku munwa, yikoze ku maso, ku mazuru. Akaba ari inzira nziza yo kugira ngo iyo coronavirus yinjire mu mubiri mu nzira z'ubuhumekero. Ni indwara yandura vuba kandi cyane, noneho ikaba ari n'indwara ifite ubukana mu kwica kandi vuba. Iyo ndwara ububi bwayo ngira ngo nta utabizi, igiye kumara hafi imyaka 2, mu mwaka umwe n'igice urebye ubu, ariko abantu imaze kwica n'uburyo yahangayikishije isi cyane cyane ubukungu bwayo, nta muntu utazi coronavirus muri ino minsi. Rero nanone ikindi navuga nuko ifitemo ubushobozi bwo kugenda yihinduranya. Ngira ngo igihe yatangiraga, ubu tumaze kugira virusi nyinshi zisa nayo, nyinshi zagiye zihinduranya, ariko izizwi cyane bavuga muri ubu ni iyo turiho uyu munsi yitwa Delta, ariko siyo yonyine, haje n'indi yitwa Lambda. Mbese ndumva uko iki kiganiro kiragenda gikura turaza kumenya. Nagira ngo mugaruke kuri uku kwihinduranya, nibaza ese biba kwihinduranya igira uturamifikasiyo twinshi. Iyo kwihinduranya ni gute? Kwihinduranya ahari umuntu yabigeranya n'uyu munsi na za makiyaje, ko umuntu ushaka kubona umuntu uyu munsi ejo ntumubone ko bitewe n'uko yigize wenda ibyo yisize. Virusi rero iyo virusi ni mu mico wayo, si iyi coronavirus gusa. Imico ya virusi nuko zigenda zihinduranya uko bwije uko bukeye, cyane cyane uko igenda ijya mu bantu benshi, uko igenda ijya mu bantu benshi ibatemberamo. Koko mwari mwatubwiye gateye kuriya, ubu iyo kihinduranije bigenda gute? Iyo kihinduranije ntaho gahindura forme yako, ariko gahindura uburyo gateyemo imbere, ibyo twita nka materiel genetique yako. Mbese ko nyirizina burya y'ikintu kizima cyangwa gifite ubuzima ni muri ADN, mu imbere muri yo uburyo karemye. Izo variation cyangwa bita mutation zihinduka mu imbere muri ko, ariko ntabwo gahinduka uko gateye inyuma. Ariko rero uko gahinduka nyine niko gashobora guhindukamo virusi ifite imbaraga nyinshi cyane cyangwa ifite imbaraga nke cyane. Tugize Imana kaba gafite imbaraga nke, ariko ubu turi imbere y'icyorezo cya variant ifitemo imbaraga n'ubukana bukabije, cyane cyane mu rwego rw'ibimenyetso no mu rwego rwo kugeza abantu ku rupfu. Mukomeje rero ku bimenyetso, nanone mutugereranirize ibimenyetso corona ya mbere yari ifite niyo yihinduranije ibyo ifite. Corona ya mbere ibimenyetso by'ingenzi yari ifite ni nk'ibya gripe zisanzwe. Umuntu yaritsamuraga, yagiraga ikimwira cyinshi, akababara mu mihogo, mbese nk'uko dusanzwe tuzi gripe. Umuturage, umunyarwanda wese uri kubyumva yumva gripe uko yari imeze kera. Iyo gripe yari ikizaga kenshi, ariko ibimenyetso bya corona byaje iyo gripe ntiyakiraga, kandi bigaca umuntu intege, bikaba byanamutera kwangirika kw'ibihaha. Iyi variant rero yaje ya Delta
ifite ibimenyetso bikomeye ariko bidasanzwe kuri virusi, kuri gripe isanzwe. Nibyo yabuza ko umuntu ashobora kugira nyine akamwira agashongonoka, ariko cyane cyane ibabaza imitsi, ukumva umubiri wose wacitse intege, ingingo zikaba ikibazo, ukumva unaniwe cyane, kandi si ngombwa ngo ibyo bimenyetso byose bizira icyarimwe. Ushobora kugira bimwe muri ibyo bimenyetso cyangwa kimwe, akaba ariyo mpamvu dusaba abantu kumva niba ucitse intege cyane. Ngira ngo icyo ni ikimenyetso cyagirwaga na malariya, ndetse umuntu abura na apeti nk'uko umuntu yagiraga ikibazo cya malariya, ku buryo atari mu gihe cy'icyorezo nk'ubu umuntu yakeka ko ari malariya arwaye. Ni ukuvuga rero igihe cyose wumva ufite ibimenyetso, kubura apeti, kugira iseseme, gucika intege ingingo zose, kumva ufite malaise, ufite imbaraga nke z'umubiri ku buryo budasanzwe, ni byiza ko wakwegera ikigo nderabuzima cyangwa ivuriro rikwegereye. Yewe na ndetse hari nimero y'114 ushobora guhamagara abakozi ba RBC bakakugeraho bakagupima. Iyo bagupimye rero bagasanga urwaye, baragufasha. Icyambere bagufasha bakugira inama, bakakugira inama y'uburyo iyo ndwara imeze, uburyo ushobora guhangana nayo, bakakubwira ibyo witwararika, harimo cyane cyane kwirinda kujya ahantu hari abantu benshi, kugira ngo utagira abantu ukwirakwiza icyo cyorezo gikomeye. Icya kabiri, bakakubwira ko ugomba gufata akanya ukaruhuka, ariko kuruhuka si ukuryama gusa. Ushobora kuba uri mu rugo ugafata ifunguro, ugakora imyitozo ngororamubiri mikeya igereranyije n'imbaraga ufite, bakakugira inama z'ibiryo, amafunguro n'ibyo kunywa ushobora gufata kugira ngo umubiri wawe uhangane n'uburwayi ufite ako kanya. Hanyuma rero kandi bakakubwira n'ibimenyetso simusiga bikwereka ko umaze kuremba, kuko mu bukana bw'indwara ushobora gutangira kumva uri guhumeka nabi mu minota mikeya, mu gihe ambulance yakugeraho bagasanga umwuka urashize. Ibyo bimenyetso rero bakubwira bikomeye bituma uzabasha guhamagarira igihe ubutabazi bukakugeraho bukagufasha. Ngira ngo ubu tuvugana abantu benshi bari kutwumva bamaze ntawe utazi umuntu wishwe na corona. Nicyo kintu cyiza kuba rero tuzi ko ari umuntu tuzi wo mu muryango w'inshuti yacu wagize icyo kibazo cya corona kandi yahitanye. Biraduha imbaraga zo kumva ubukana bw'ibyo tuvuga uyu munsi, kugira ngo abantu bipimishe, bakurikize inama za muganga, kandi batabaza hakiri kare, kuko ubutabazi mu gihugu hose ubu burahari. Hafi ya buri murenge ufite centre de santé, hari n'imirenge ifite centre de santé ebyiri, ibitaro by'akarere byegereye hose, kandi ambulance zirahari, ku buryo ubufasha kandi yaba inzego z'ibanze yaba inzego z'ubuzima ziri gukorera hamwe kugira ngo zirwanye iki cyorezo. Ntawe rero gikwiye kuba cyahitana mu gihe yigishijwe neza kandi agasabira ubutabazi igihe. Yego, ntawe gikwiye guhitana, ariko padi nubwo ntawe gikwiye guhitana, biteye ubwoba corona, uko yandura, uko yihuta, uko irimo yihinduranya. Twifate gute? Uko twakwifata bya mbere nk'abakirisitu ni ukwibuka yuko buriya ubuzima dufite ntabwo ari ubwacu twihariye, ni indagizo Imana yaduhaye, ku buryo umukirisitu afite inshingano, ndetse n'umuntu muri rusange afite inshingano zo kubwitaho. Ukwifata kwa mbere rero, imyifatire yacu ya mbere ni ukuburinda, kubera yuko isaha n'isaha ibyo nibyo Imana imbaza uko narinze ubwo buzima bwanjye. Mu kuburinda rero ni ibi Dr. yahoze avuga, tugirwamo inama n'ubundi n'inzego zibishinzwe, ukamenya ko ntabwo wagize uburangare butuma wandura icyo cyorezo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri nuko niba wanacyanduye ugomba no kumenya ko urinda n'ubw'abandi. Hari ubwawe warinze nibyo, ariko wahuye wenda na gisida, birashoboka uranduye nawe, ugomba kwirinda no kwanduza abandi, kuko iyo
uyifite ufite iyo COVID-19 warangiza ntukurikize za nama tubwirwa ukaba wayigendana ukageza mu bandi umeze nk'umuntu ugendana bombe witeguye kuyitera mu bandi. Ibyo rero uba wibagiwe ikintu gikomeye cyane cy'umukirisitu cy'urukundo no gukwirakwiza ubuzima wabyivanye no gukwirakwiza urupfu. Ibyo ni tubyumva nyine mu bandi ba terroriste n'iki, nawe ugomba kumva ko igihe cyose ufite icyo cyorezo ukakigendana mu bandi umeze nk'umuterroriste ugendana bombe. Ikindi kuri iyo mpano y'ubuzima dufite tugomba gusigasira, tugomba kumva yuko nkuko nanone mbivuga si ubwawe gusa ni n'ubw'abandi ni n'ubw'umuryango muri rusange. Rimwe na rimwe hari igihe ubuzima tuburebera ko numva ameze neza gusa, ariko ubuzima ni kuba mfite uko mbayeho. Nashatse ijambo ry'ikinyarwanda ribuze ubuzima bure economique, kuko iyo uzi neza ko iki cyorezo nk'iki ngiki kiri bugira ingaruka no ku mibereho myiza y'abaturage nawe ubwawe, warangiza ntukirinde, uba bya bibazo ugiye gukurura ni byinshi cyane. Hari inzara uri buteze ku muntu utabashije kujya gukora, twashyizwe muri guma mu rugo ku mpamvu zo kwirinda, wenda wagizemo uruhare ubwo icyo cyorezo wagikwirakwije, ugiye gutuma hari umuntu uri busonze, ugiye gutuma hari umuntu business ye iri bumanuke n'iyawe yewe. Ibyo byose rero ntekereza yuko ari iby'umukirisitu ndetse n'umunyarwanda muri rusange yagombye gutekerezaho, bikagaruka rero kuri rya tegeko rikomeza ukwisa tubwiye ry'urukundo. Ndifuza kugira ubuzima, icyo nifuza ngiye nyifuriza n'abandi, ndifuza kugira ubuzima, ndifuza kubaho neza, ndabyifuriza n'abandi. Iyo niyo myitwarire navuga ya rusange umuntu yagombye kugira nk'umukirisitu mu bihe nk'ibi ngibi duhanganye n'iki cyorezo. Murakoze Dr. Albert. Hari akantu njya nibaza, korona ikiza baratubwiraga ngo ukora ku rugi ikakujyaho n'ibindi kuriya nyine igenda yandura batubwira, ariko muri iyi minsi hagaragara ko mu muryango umwe yandura, umugabo akarwara, umugore ugasanga ni muzima, cyangwa se ugasanga abana babiri bararwaye abandi mu rugo ni bazima. Biriya bintu mubisobanura gute? Kandi mbere yuko bagaragaza uburwayi, nkeka kuriya wanduye hari ukuntu aba yagumye akora ku bintu abandi bariho bakoresha. Murakoze. Ntawasuzugura uruhare rw'ingamba zagiye zigishwa, cyane cyane gukaraba intoki kenshi, kwitwara neza mu gihe umuntu agiye kwitsamura, ugahina ukuboko kwitsamura mu nkokora, hand sanitizer cyangwa se imiti yica virusi, yica udukoko twinshi, abantu barabikoresha cyane. Ngira ngo niyo nta muntu wanduye mu muryango, mwabonye ko bimaze kuba umuco. Iyo nayo ni ingaruka nziza y'umuco wo koga intoki, gukoresha iyo miti no kugira isuku muri rusange. Byazanye isuku rwose. Icyo ni ikintu twakwishimira kandi dushobora guha credit, twabaza ati iki ni cyo kiri gutuma ushobora gusanga hari umuntu wanduye mu muryango ariko abandi ntibandure. Niyo nta urwaye, niyo nta wapima, ubona ibintu byo kwegerana kwikubaguranaho byaragabanyutse cyane. Ikindi kandi nubwo tutaragira kure, ngira ngo inkingo zatangiye gutangwa, nabyo burya ntibibura agaciro bitanga. Tukaba tunashima nyine gahunda ya leta yo gukomeza gutanga inkingo, cyane cyane zigeza ku bantu bafite ibibazo cyangwa bashobora kugirwaho ingaruka na coronavirus kurusha abandi. Hari abakambwe, abasaza, abakecuru, hari abantu basanganywe ubundi burwayi. Ngira ngo tutirengagije hari intambwe imaze gutangwa. N'ubu tuvugana hari ibitaro cyangwa se uduce turi buze gukingira uyu munsi. Ikindi rero nuko nkuko ndatekereza ko iby'ingenzi ari ibyo, isuku yariyongereye, hari ingaruka nziza z'urukingo ku bamaze rumaze kugeraho. Ikindi kandi ni uwo muco tumaze kugira wa social distancing, wo kudakorakora ahantu. Hari n'ahantu rwose hari ingugeramo cyangwa mu makominote abantu bamara kubasura ukabona hari umuntu ufashe cyangwa mwinjiye mu rugo mugakaraba. Burya virusi mu by'ukuri nta handi igenda utari ku ntoki zacu.
Okay. akenshi ni ku ntoki noneho warangiza ukikora muri visage mu maso, ukikora mu maso, ukikora ku zuru, ukikora ku munwa, cyangwa ukarya udakarabye. Aho niho burya niyo nzira ya mbere yinjiriramo ibibazo dufite. So murabihuza n'uwo muco w'isuku ko nubwo mu rugo umuntu yaba afite ibyo bimenyetso corona yamugezeho ariko gukomeza karaba n'iki byatuma atanduza abo bari kumwe. Yego, ikindi kandi uwo muntu wagize ibimenyetso nkuko bakomeje kubikangurira abantu, umuntu ugize ibimenyetso abenshi barahamagara. Ni mpamvu nyine haba harimo umuntu umurwayi nuko haba harabaye amakenga yo guhamagara bakamupima. Bakaba bati ibyo ufite ni coronavirus. None ingamba abo babana mu rugo bakavuga bati nyamuneka rwose umuntu aritsamura mu rugo uti ese ntabwo ari corona. Noneho atireka ni wenda hari abantu bagira allergie mu mukungugu n'iki, ariko iyo bikomeje baramubwira ati wagiye kwipimisha. Bishobora kumuvamo, bishobora kuva mu bo bari kumwe. Iyo bamaze kugupima rero kuri ubwo bushake urumva ko uba wabikoze hakiri kare. Hanyuma wamara kumenya uko umeze ugasanga nyine hari umuryango ufite umuntu ufite virus, kandi na gahunda yo kuvurira mu rugo nayo ahari tutari twavuzeho ni iri kugenda igira agaciro, kuko kurwara hafi y'abantu bawe y'umuryango birafasha. Bashobora kukwitaho cyane, hari n'igihe batakwitaho kurusha kwa muganga, ariko environnement urimo, kuba urwariye hafi y'umuntu wawe, kuba urwariye hafi y'umuntu wakwitsamura kumva araza vuba cyangwa arahari, iyo morale ugira ko kumva ufite umutuzo n'umutekano, nabyo biri mu bintu bituma ubwirinzi bwawe, imbaraga z'umubiri wawe wo kurwana n'indwara, guhangana n'indwara ziba nyinshi. Hakwiyongeraho nanone n'icyo cyuko n'urwaye ntabwo yajya kwanduza abana be, uwo bashakanye, abo babana muri rusange. Nkeka ko nawe agira izo ngamba zo kwirinda, zo kurinda abo babana. Nibyo rwose. Ikindi nuko abantu bamaze gusobanukirwa corona, ngira ngo ukiza kenshi ukuntu hano bavuga ngo nuko watembereye nuko wagize gute, abantu bagasa n'abayihuza n'ubuzererezi. Yego, bayihuza n'imyitwarire mibi y'umuntu. Ariko uko tugenda twumva covid, turabona ko n'umuntu niyo wakwitwara nka marayika ufite ibyago byinshi byo kwandura covid. Ubwo rero kumenya yuko buri wese yayirwara, gutangira kutayumva nk'ikibazo cy'uburara, nabyo biri mu bintu bituma abantu babyipimisha kandi bakabyitwaraho neza. Ndagira ngo wenda mvuge ku myitwarire ya covid, ni ikintu gikomeye kumva neza ko kuyirwara harimo abantu tubigarukeho bitwara nabi. Hari abantu, ejo nahoze numva hari abantu mu ntara dukoreramo bafashe bari gucuruza akabari mu gihe nk'iki. Rwose ntago bikwiye. Ugasanga abantu baricaye biteretse inzoga, hari n'abajya kubera ko bazi ko utubari dufunze bakanyaruka bakajya kunywera mu bishanga, bakabeshya ko bari mu matsinda yo guhinga kandi ari ukubera agatama. Ibyo byose ni imico mibi yatuma abantu bakomeza kumva yuko covid izanwa n'uburara, kandi hari abantu bayandura bashobora kuba bitwaye neza bishoboka, ariko kandi bakayizanirwa n'abandi na babandi bagiye kuyihaha muri iyo mico idahwitse. Nabyo rero nkumva nakangurira abari kutwumva kugerageza nyine kugira bwa buzima economique padiri avuga, ubuzima bucunzwe neza, atari kubucungira ku bwawe gusa, ahubwo ubwanjye bufitanye sano ki n'ubwana kuriya n'ubwundi ntazi. Ndumva ntabigaruka kugira ngo ntarye iminota, ariko birasobanutse. Mwariho mutubwira rero uko gucunga ubuzima bwawe n'ubw'abandi n'ubwa mugenzi wawe. Padiri nawe yari yabikomojeho. Nyakubahwa Padiri, tugiye kumara hafi umwaka n'igice turi muri iki cyorezo cya corona, mukuriye ibikorwa bya Caritas. Ese muri uyu mwaka n'igice haba hari uburyo mwahanganye cyangwa se mwabaye hafi abantu bijyanye no kwirinda cyangwa se no kuvura iyi ndwara ya corona?
uyu mwaka koko wabaye umwaka ukomeye kuri Caritas, kuko ni umwaka twasabwagamo kugira ibikorwa byinshi dukorera ba bantu bafite intege nkeya cyangwa se abakene muri rusange, bijyanye mbe no kubafasha. Muzi ko igitangira yazanye ubukana, iza tutayizi neza, iza hafatwa ingamba zikomeye zo kuyirinda, ndetse tujya no muri guma mu rugo, murabyibuka muri 2020. Icyo gihe rero tujya mu rugo hari abagiye bataniteguye, batafite n'icyo kurya, bibaza uko babyifatamo. Turashima cyane uburyo Caritas hirya no hino mu paruwasi no miryango remezo bahise bahaguruka bakajya bamenya ngo kanaka ari mu rugo kandi ariyo nta kintu afite, bakasangira dukeya bafite. Amaparuwasi amwe namwe yatangiye gufata bagira za initiative zo kumenya ko mugenzi wanjye yaramutse, cyane cyane bahereye kuri babandi bari bazi yuko basanzwe babayeho n'ubundi ubuzima bwo gupfundikanya, ku buryo icyo gihe ndabyibuka neza hatanzwe inkunga zirenga muri Kigali ubwaho twaturengeje miliyoni 90 n'izindi zatanzwe, ari kubw'amafaranga, ari kubw'ibiribwa, ari kubw'ibikoresho by'isuku, kuko muri ibi bihe tuba tuvuga n'iyo suku. Hariho wasabwaga wenda iyo sabune ariko atayifite, hari wasabwaga agapfukamunwa atagafite. Ibyo byose byarakozwe n'ubu ngubu bigikorwa. Rero icya kabiri, tutarebye ibyo kurya gusa, hari no kumenya n'uwo warwaye. Uwarwaye murabizi neza nyine ko abasabwa kwirinda kugenda mu bandi, agumyaho mu rugo. Niba agumyaho mu rugo rero yagombaga kujya guhaha, birumvikana ko ibyo arabikorerwa n'abandi. Ibyo rero communauté, umuryango w'Abanyarwanda, abakirisitu ku buryo bw'umwihariko bagiye bakomeza kubikora, akamenya ko wa wundi warwaye ubwo ngubwo agiye kumumenyera, niba ari bumuhahire ibyo kurya uwo munsi, niba ari bujye kumuzanira imiti runaka, ibyo bigakorwa. Ikindi burya tukunze twebwe kuvuga nk'abakirisitu n'isengesho, kuko abandi wenda bareba ibyo ngibyo bifatika gusa, ariko twe n'isengesho nuko bamenye ko kanaka yakubwiye ati waruzi n'ikindi cyacyorezo cyangezeho, nyamuneka musabire. Iryo sengesho rero n'ubu riracyakorwa. Hariho abavuga batari kuri iryo sengesho, mumenya hari Imana itaryumva, ubu cyagombye kuba cyararangiye. Ngiye yumbwiye gutyo ndakubwira nti ahubwo iryo sengesho Imana iraryumva, kuko indwara imeze gutya yandurira mu mwuka, hagombye ko harapfuye benshi iyo tuba tudasenga. Donc nkumva n'icyo kintu cy'isengesho ahubwo cyaragize umumaro ukomeye cyane, kandi n'ubu ngubu kiracyagira. Tugashima abakirisitu bagiye banagira n'ubwo buryo bwo gusenga mu ngo wabo, kabone n'ubwo mu kiliziya byabaga bidakunda kubera impamvu zo kwirinda nyine. Iryo sengesho ryakomeje, babyuririyeho bakajya bahamagara n'abaturanyi n'iki, ugasanga nabyo barabyishe. Icyo gihe babaga babyishe, kubera yuko mu rugo iwanjye kimwe no kwa dogiteri dushobora kuhashyira kiliziya ntoya, bidasabye ko kwa Padiri Donatien bahuza no kwa Dogiteri Albert, ariko babikoreye mu rugo iwabo, umugore, umugabo n'abana bakisabira, bagasabira na bagenzi babo. Ibyo ngibyo bifite akamaro gakomeye cyane. Nubwo ndimo mvuga ibyo, ariko ntabwo umuntu yakwirangagiza ko hariho aho abantu batabyitwaramo neza, ntibamenye uko umuturanyi yaramutse. Ibyo nabyo hari aho biri. Ntumenye niba yabonye icyo kurya, ntumenye niba yabonye amazi yo kunywa, kandi ubizi neza wenda ko yashyizwe muri guma mu rugo, cyangwa se yashyizwe mu kato kugira ngo ataza gutuma abandi barwara. Ibyo rero nabyo aho biri aho dutuye mu makaritiye ni ukwikubita agashyi, kubera yuko nk'ubu nahoze nibaza tuza hano nko muri uyu mujyi wa Kigali, nk'umuntu w'umusore ufite inzu akodesha abamo wenyine, akagira gutya akaza bakamupima bagasanga icyo cyorezo cyamugezeho, agomba kugumaho mu rugo. Bigenda bite abaturanyi batabimenye ngo bamuhahire, bamuzanire amazi yo kunywa, bamenye ko akeneye imiti runaka, bayisa rimwe batamuzi, arakoze Dr. Albert, rimwe na rimwe nyine batanamuzi,
aha rero niho ubona ariko nkeka ko iyo umuntu bamupimye byagaragaye hari ukuntu inzego z'ibanze zimenyeshwa aho rero naho hari ikibazo ngiye mvuga kuko inzego z'ibanze zigomba kujya kumumenya zonyine b'abakirisitu batuye mu muryango remezo ahari aho ngaho batabimenye. Ni inshingano zacu mbere ko ziza kuba n'inshingano za leta, ni inshingano zacu nk'abakirisitu nyine no kuba twamenya wa wundi ukeneye ubufasha bwacu. Rega ni bya bindi bya Yesu atubwira muri wa mugani w'umusamaritan w'impuhwe, mbere y'uko undi aza kumenya ko ari ugomba gusubiza icyo kibazo, nkanjye nk'umukirisitu ni inshingano zanjye. Nkumva rero uyu ni n'umwanya mwiza wo kongera guhamagarira abakirisitu nyine gukomeza ibyo bikorwa navuga by'urukundo, nanjye mvuga ngo bya Caritas, ariko nibyo hahandi dutuye mbere na mbere tumenya abafite ibibazo abariho mu duturanye, ibibazo tukamenya kubishyira ku murongo. Uyu nguyu akeneye icyo kurya, uyu nguyu akeneye imiti, uyu nguyu akeneye kwitabwaho. Ariko ubwo wari uzi ko no kumenya ko wa muntu uri mu kato kubera icyo cyorezo, no kumuhamagara kuri telefone ugamubwira uti komera, twamenya yuko urwaye ariko turakuzirikana kandi turagusabira. Icyo ni ikintu gikomeye cyane, icyo nta n'icyo kigura. Ubu ngubu umwanya tumara kuri telefone wandika kuri WhatsApp, wandika uwo nguwo akamenya ko wanamenye ko afite icyo kibazo kandi umusabira, uba ukoze umurimo wa Caritas, ukoze umurimo w'ubukirisitu. Ibyo bikorwa rero twakwita bitoya bifasha abavandimwe bacu muri quartier dutuyemo ni ingenzi cyane. Numva ari n'umwanya mwiza wo kongera guhamagarira abakirisitu mu buryo bw'umwihariko, ariko n'abanyarwanda muri rusange kubikora. Sinarangiza iki kintu ntashime na leta, kuko leta yagaragaje ko koko ni leta yita ku baturage. Ho muri bwa bushobozi bukeya dufite twegeranya ibyo dufite tukagaburira abashonje, abahuye n'ikibazo cyatuze kuri Covid. Yewe naho bitageraho ngiye mba mbyumva ntabwo byoroshye kugaburira abantu bose bari babikeneye, birakomeye pe. Ariko byonyine no kuba byakozwe bikajyaho bikagera abo bigeraho ni ikintu gikomeye. Dufatanye rero muri icyo gikorwa n'ababirimo, kandi umuntu yakomeza kubifuriza kubyitwaramo nk'imfura, bikagera ko bigomba kugeraho. Hanyuma n'abafite ibyo twatanga kugira ngo bijye muri uwo murongo nabyo bigakorwa. Murakoze. Dr. turimo turavuga corona muri aka kanya nk'indwara iriho ubu ngubu, bamwe batubwira barwaye bakize gutyo, ariko nkibaza aba barwayi ba corona yego barakize, ariko nibaza ku ngaruka z'ahazaza bizaba bimeze gute. Ahangaha nanabihuza wenda n'akazi mukora, ese hari ubwo izo ngaruka zazatuma wenda no mu mwuga wanyu bigera ku magufwa, ingaruka zabyo ni iyihe? Murakoze. Ingaruka z'uburwayi bwa corona virusi abahangana n'ubu ngubu ntibaramenya neza uko zizaba zimeze. Ariko urumva umuntu washegeshwe na corona virusi akayirwara akaremba, byanze bikunze hari icyo byangiza ku bihaha bye. Ngira umuntu wagize ikibazo cya corona bikagera kure ahumekera ku byuma, murabizi. Nubara ngo abamaze kugira ibibazo bikomeye by'ibihaha ku buryo iyo amaze yakize ntago habura sekene cyangwa se inguma, udusigisigi ku bihaha, ku buryo mu mihumekere ye ashobora guhumeka neza ko yakize. Ariko yongera akarwara indi ndwara nk'umusonga, ni umusonga ujya mu bihaha byigeze gushegeshwa n'indwara ikomeye, urumva ko bitaba bimeze nk'umuntu utararwayeho coronavirus. Ni ikintu cy'ingenzi cyane kwirinda, kubera yuko ingaruka ntago ziramenyekana cyane. Ubu tuzi iyo twicaye kwa muganga, umuntu yaranyweye itabi imyaka myinshi, niyo waba warayihagaritse ushobora gufata radiography cyangwa se ifoto y'ibihaha ukabonamo ibisigisigi by'itabi, ku buryo umuntu ushaka kureba ifoto ye mbere yuko umukora operation, utese wanyweye itabi, ati wabimenye utese ko ntabikubwiye, ati ndabibona hano, atubara amasage yatari mu bihaha hano, ukamwereka nyine ibimenyetso bikwereka umuntu wanyweye itabi n'ingaruka biba byaramugizeho. Na corona wenda mu bihe bizaza ntekereza ko hazagera igihe
udukurikije iby'abaganga bazajya bagenda babona cyane cyane muri izo radiographies zo mu bihaha bakavuga ati uyu muntu ubwo yagize corona ibi turi kubona kuri uyu wayigize n'uyu n'uriya biragaragara ko ingaruka za corona zigaragara gutya mu bihaha. Ikindi tutaramenya coronavirus ijya mu ngingo nyinshi. Ni ukuvuga ngo wenda se mu gihe kizaza dushobora kuzasanga warwaye corona agira ibibazo by'impyiko kurusha abandi. Ntabwo turamenya uko bizaba bimeze kuko turacyari nayo turacyayiga iracyaduhangayikishije, ariko byanze bikunze kimwe mu byo Imana yahaye abantu n'ubumenyi buzashyira bitwereka uko bimeze. Ikindi waravuze uti se byazagira ku magufwa, nabyo ntibiramenyekana ariko biragoye. Burya igufwa cyo kora ingaruka ku magufwa ni izihe? Ni uko bigiye kuba nk'uko twabitangiye, umurwayi ugiye kujya mu bitaro wese azabagwa, ngira ngo murabyumva, wagize umurwayi wabazwe muri ibi bihe yarabanje arapimwa. Kubera iki? Kubera ko uramutse ubazwe ufite coronavirus itarigaragaza, ubaye inzira nziza yo kwanduza abari kugukorera operation. Icya kabiri, ubaye umuntu ushobora kugirwaho ingaruka zikomeye zo kubagwa zisanzwe kuri operation zishobora, kuko operation yose ishobora kugira complication cyangwa se inkurikizi mbi, noneho zakwiyongera kuri ya corona itari yakagaragaye ikagaragara wabazwe. ubu kubitanye n'ibizazana, ubu kubitanye n'umusonga wiyongera ku bivuze ko rero no mu kazi kanyu ka buri munsi mbere yo kubaga umuntu ubu na ku kizamini cya corona ni ngombwa. Ikizamini cya corona ubu twakigize ikizamini cya buri gihe. Akaba nayo mpamvu nabwira abadukurikiye cyane cyane abahangayikishwa na guma mu rugo, hari ibikomeye burya kurusha guma mu rugo. Hari inshuti yanjye y'umuskuti yari yabyanditse ngo hari igikomeye kurusha guma mu rugo, yitangaho urugero ko yarwaye covid noneho akaguma mu cyumba, umwana yamusimbukira agiye kumusura ati hoshoshoshoshe, kandi urumva n'umwana w'urucando twana dutoya, ibyo bya corona ntituyizi. Ariko nanone nk'uko babitubwira na corona ntabwo ituzi, ntabwo izi ko ari utwana dutoya idashobora kugirira nabi. Ubwo ngaho ibaza umuntu wifungiranye mu cyumba, utwana dukomanga papa cyangwa mama turagushaka bikanga mpaka kiza. Noneho rero fata umuntu abari kurira ngo agumye mu rugo, hari umuganga wagiye gukora mu kigo kirimo abarwayi gusa ba covid. Ni nk'umusirikare uri ku rugamba rw'amasasu. Ntabwo woje abati nyamuneka mujye mutaha kare amasasu atazabarasa, ariko hari uri mu masasu. Umuganga rero nawe uri muri covid mu kigo kivura covid, tumusabire kandi tumuha akazi gake. Kumuha akazi gake ni ukuhe cyangwa kumurinda no kwirinda, ni ugukurikiza ingamba leta iduha na Minisiteri y'Ubuzima n'ibindi bigo nka RBC bishinzwe kurengera ubuzima. Niba batubwiye ngo mugume mu rugo cyangwa mugume mu karere, na leta yakwishima ibona abantu bari gukora bafite imbaraga. Kiliziya yakwishima tujya mu misa tugahimbaza Imana, tukubaka umuryango mutagatifu. Ariko niba izo ngamba zigiyeho, ni ukugira ngo ejo tuzabe turi abantu bazima, dufite roho nzima mu mibiri mizima. Tuhagume, ntabwo tubonavuga ngo tuhagume twishimye, ni tuhaguma ahubwo tubabajwe nuko corona iri kutugiraho ingaruka, ariko dufite determination, dufite muri twebwe indumva nshaka yuko ejo tuba dufite societe idafite corona, dufite societe dushobora gutekana tugakora dutuje. Birashoboka kandi birashoboka. Nyakubahwa Padiri Dr. agarutse ku bisa n'ingaruka za hafi mu muryango, aho nyine bamwe utwana tutumva ababyeyi ko batari kuduterura, abandi barabikerensa. Ese mu rwego rwa Caritas yaba hari ukuntu namwe muri kwitegura kuzahangana n'izo ngaruka z'ahazaza? Ntiziramenyekana neza ariko zizabaho byanze bikunze.
ingaruka sintekereza ko twebwe tuzitegereje no mu bihe bizaza, twatangiye no kuzigeraho nka Caritas, kubera yuko nkuko nahoze mbivuga, iyi covid igira ingaruka ku buzima busanzwe bwa buri munsi bw'abantu ku bijyanye n'imibereho yabo. Sinatinya kuvuga rwose ko abafashwa na Caritas bagenda biyongera bitewe n'iyi covid, kuko iyo urebye umuntu wari ufite akazi uyu munsi akaba atakikariho kubera ingaruka za covid, bene abo ngabo baza kwiyongera ko Caritas igomba gufasha. Ubu ngubu turabagira baza batugana bavuga ati nashonje, umwana wanjye yashonje, narakoraga none akazi karahagaze, abana basubiye ku ishuri kandi akazi kanjye karahagaze, sinyibona minerivare. Ingaruka za mbere twatangiye kuzibona rero, abantu batubanye benshi abo tugomba gufasha. Kimwe rero mu ngamba kuri guhangana n'iyo ngaruka ya mbere, habaho umuti tujya tutakunze kuvuga n'ubufatanye, la solidarité, ubufatanye bugomba kugaragara ku banyarwanda ariko ku bakristo by'umwihariko. Mbere twigishaga umutima w'urukundo, umutima w'ubufatanye, abantu ntibabyumve neza. Hariho nasetsaga rero muri ibihe bya covid abantu bose babaye aba Caritas, kuko niho twabonye n'abantu twajyaga twaka inkunga mbere ngo badufashe gutanga inkunga mu bakene, ugasanga biramugora kubyumva, aho covid iziye ahubwo baba ba mbere bajya kubikora cyangwa babikorerwa. Babikorerwa nabyo burya niyo pastor. Ubu rero iki turihanganye no kureba ngo bwa bufatanye bwakomeza gute, bwabaranforce gute, bwashyirwamo imbaraga ku buryo kugira ngo n'igihe nk'iki cyongeye kubaho tube twiteguye ko nibura hari icyo twashyize hamwe cyafasha bagenzi bacu batamerewe neza. Icyo ni kimwe n'ibijyanye n'umubiri. Ku bijyanye na roho, ingaruka zaragaragaye iyo abakirisitu badahurira mu kiliziya nkuko twari dusanzwe duhuriramo ngo dusenge, dufatanye isengesho nk'imbaga y'abakirisitu batuye muri paruwasi, muri santarari. Iyo ni ingaruka ikomeye, ndetse hari n'aho navuga byashegeshe kurusha abandi. Wa wundi wari usanzwe ufite intege nkeya n'ubundi n'ubu ngubu uvuga ngo ubundi se uko maze umwaka wose ntajya mu kiliziya ubu nabaye iki? Uvuga ngo ngo kuri roho yarangije gushegeshwa, yaguye, akeneye kubyutswa. Ubu rero kuri icyo kibazo igihari nuko kongera kwigisha abantu ku bundi buryo. Umushumba wacu Cardinal Antoine niwe ukunze kuvuga ati no kongera kwibuka yuko kiri umuryango ariwe kiliziya ya mbere. Mu nyigisho ze nyinshi muri no minsi ahamagarira ababyeyi, abana mu rugo guhindura aho ngaho bari kiliziya yibanze, ku buryo isengesha ariho ritangirira, ubuzima bwa roho ariho butangirira. Numva rero mu mwanya nk'unguyu navuga ko ni yari imwe mu ngamba yo guhangana n'ingaruka z'iki cyorezo cya covid cyangwa n'ibindi byorezo bishobora kubaho, kumva ko iwacu ari umuryango Imana ituyemo, ari kiliziya, ku buryo bya bibazo bya roho, ka gahinda ushobora guhura nako, ya mihangayiko ushobora guhura nayo, bya bindi byose biza biguca intege kuri roho, ubonera igisubizo mu rugo iwanyu mufatanyije nk'umuryango. Aho nkumva nahamagarira abakirisitu kudacika intege kuko tutahuriye mu kiliziya rusange, ahubwo tukumva ko naho turi wacu twagombye kuhahindura iyo kiliziya. Nturyame cyangwa ngo ubyuke udatekereje ko Imana iriho. Niba ufite na Bibiliya ngo ibaho ngaho utayisoma muri no bihe, n'abana bavuge bati nubwo tutajya ku kiliziya cya paruwasi ariko mu rugo papa tera isengesho, mama tera isengesho, turakomezanya tukisabira tugasabira n'abandi. Ibyo bintu bibiri rero, umuti ku bijyanye n'umubiri navuze icyo cya solidarité cy'ubufatanye, dushyiramo imbaraga, dushano kongeramo imbaraga, noneho no kuri roho icyo cyo gukomeza imbaraga z'isengesho mu muryango wacu. Umva ari ingamba nziza zo guhangana n'ingaruka za covid uyu munsi, ariko n'izibindi byorezo bishobora kuza mu bihe bizaza. Yego murakoze. Dr. turagenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, nagira ngo
mwe mukeka ingaruka zishobora kubaho z'iki cyorezo by'umwihariko twavuze cya coronavirus, nagira ngo muse nk'abatanga inama by'umwihariko ku bagenda bayikira, kuko hari ingaruka ziri hariya inyuma, ese wenda zijyanye n'imirire cyangwa se zijyanye n'imyitwarire, mu rwego rw'ikiganga mwabaha izihe nama? Murakoze cyane. Ngira ngo inama ni rusange kuri twese ku bantu, kuko covid uwayirwaye ashobora kongera akayirwara. Nta garanti hari yuko warwaye covid atazongera kuyirwara. Nkaba rero numva gahunda, hari uwayirwaye, hari uwikingiye, hari uwikingije n'uwikingijwe n'uwakingiwe, nawe nta garanti ariko atayanduza. Birashoboka ko wenda ashobora kutayirwara, ariko nanone iyi variant ino delta hari abantu bakingiwe bayirwayeho, nabyo hari n'abapfuye. Biravuga rero ngo ingamba turazisangiye, dufatanyije gupfa no gukira kubyerekeranye na covid. Hari umugabo witwa Kabera ukunda kuvuga ati gahunda irakomeje ni yayindi. Gahunda ni ugukaraba mu ntoki amazi meza n'isabune, gukoresha sanitizer aho utabonye amazi, ariko byagaragaye ko amazi meza n'isabune ari ikintu kiza cyane. Hari kwambara agapfukamunwa igihe uri mu bantu benshi, hari ukwirinda kujya ahantu bitari ngombwa. Kandi koko ngira ngo uyu mwaka n'igice tubanye na coronavirus watweretse ko hari ahantu henshi twagenda bitari ngombwa. Iyo usubije amaso inyuma bitubona ko hari ahantu umuntu ubanza muri muntu habamo gukunda kwitemberera, reka no kubakuzerera. Numva nyine nibutsa abapapa bamwe ngo nimugoroba bagomba guca ahantu. Twagomba guca ahantu. Ukumva byeri mu rugo yarabihaga rwose. Hari n'abatarabifataga. Ariko ubu ngubu kabyeri ko mu rugo ni umuti ukoze neza. Ikindi ni uko mu gihe twicaye ahantu tugomba gusigamo metero. Ikindi gikomeye ni uko cyane cyane muri iki gihe cya coronavirus ifite ya delta yandura, umuntu ntagaragaza ibimenyetso bya simusiga vuba. Ni byiza ko ikimenyetso kimugize utabaza kuri ya nimero twavuze 114 cyangwa kwegera ivuriro rikwegereye, ari nako ukomeza za ngamba z'imbere. Nta ngamba mbese nta kimwe ushobora gusimbuza ikindi, birakorana. Kujya kwa muganga ntibirakubuza kuhagera ngo ukarabe mu ntoki, ntibirakubuza kwirinda kwegera abantu mubyigana. Ikindi nashimye nuko gahunda z'iterambere cyane cyane ikoranabuhanga byabaye ibintu byiza. Hari igihe rwose nshobora kumara amezi 2 ntarakora ku noti, n'abaturage bamaze kumenyera, yewe no gutura mu kiliziya abantu baratura kuri Momo Pay, urajya mu isoko ukagura kuri Momo Pay. Banke zoroheje ibintu, hari n'abantu batakibuka gusinya kuri sheke, kubera yuko ibintu byose tubikorera ku ntoki kuri telefone. Ibyo bintu byose rero tubihuje hamwe birafasha uwanduye urwaye kutanduza abandi, birafasha utarandura kutandura, birafasha uwanduye kudakongeza sosiyete, biranafasha kandi kugira ngo ibihe turimo byaguma mu rugo bigabanyuke. Kuko uko tugenda dusoma imibare kuva ku itariki, ndatekereza ko ku itariki 9, ntabwo nabyibakije, itariki 9 nibwo Minisitiri w'Ubuzima yatubwiye kuri televiziyo ko mu Rwanda ibimenyetso bigaragara ko hageze delta variant. Nukuvuga ngo guhera ku itariki 9 mwabonye ko abantu batangiye gupfa ari benshi kandi n'imibare iriyongera. Ubu rero ikintu gukora izo ngamba navuze haruguru zihora zibutswa ku muntu wari wese, bizatuma gahunda ya guma mu rugo idohoka cyangwa ikavaho. Kuko nidukomeza kwigira abantu ibindeba tuziyangiriza. Iki gihugu kandi ntabwo gifite abaturage benshi, gifite abaturage bageze hafi kuri 13,000,000. Nimwibaze abantu bagiye bapfa nkuko twabyumvise cyangwa twayibonaga mu Buhinde. Niyo mpamvu ingamba kuzikaza
ni byiza ku rwego rwawe n'intambara yawe ya padiri y'umunyapolitiki y'ushinzwe umutekano niyo mu rugo mu muryango si iy'umuntu umwe noneho tukayihuriza hamwe hakaba ingamba zawe ku giti cyawe ingamba zo ku rwego rw'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze aho utuye noneho n'ingamba z'igihugu tuzifatanyije bizadufasha niyo mpamvu nirinze ko nagira inama umuntu ku giti cyabwo numva twakwigira inama twese icyakabiri tukazirikana ko hari abantu bitangiye kuvura abagize ibyago byo kwandura tubazirikane twumve yuko uko tugenda tuba benshi barwaye tuzageraho naho kuryama habura mwabonye ibihugu umuntu yaburagaho ahagarara kugira ngo abone guhagarara atari no kuryama ngo abone umwuka hari ikintu njya nkunda kuvuga nti buri Imana yaduhaye ikintu gikomeye cyitwa umwuka ntugurwa ariko tumaze kubona ko umwuka usigaye ari diru ari imari ikomeye kubona umwuka ni ikibazo umurwayi wa corona ashonje umwuka ubu mwuka wo kuma tuzawukura he ko uwe Imana yabaga yaramuhaye ubu utangiye kumushiraho ku mpamvu zawe zanjye ize n'iz'abandi bantu batakurikije ingamba ni byiza rero ko urugamba turufatanye nta warutsinda wenyine ingamba zose zirwanwa n'abantu n'amaboko n'ubufatanye noneho ukomerekeyemo ubwo warwaye tumugoboke ku isengesho tumugoboke avurwe tumutabarize tugere ku muryango we hari igihe urwara ari wowe moteri y'umuryango ibyo byose tubizirikana kandi tukabitekereza muri bwa buzima buri economique nkuko padiri yabigarutseho urasanga impande zose ari wowe zigonga niwumva kuri kugongwa no kudakora igikwiye n'undi akabyumva gutyo bizarangira twese turi gukora igikwiye murakoze cyane nyakubahwa padiri rero turi mu isaha ya Karitasi mu kiganiro cya Karitasi uyu munsi twagarutse ku nsanganyamatsiko yo kureba imyitwarire by'umwihariko y'umukristo muri ibi bihe bya corona nagira ngo mutange inama isoza murakoze cyane dusoza ndumva muganga yavuze nyine mu mivugire y'abaganga n'abatekinisiye mu guhangana n'icyorezo cya covid ubwo bijyanye no kwivuza no kuvura no kwirinda ariko noneho ngiye nk'umukaritasi umuntu muri karitasi navuga no ku bijyanye n'ubwo bufasha nakomeje gutsindagira ibihe nk'ibi ngibi dukomeze kugaragaza umutima w'urukundo nta kuntu umuntu yakagombye kubura agapfukamunwa kandi nshobora kukamuha kugira ngo mufashe kwirinda nanjye nirinde ubwanjye ntago gapfukamunwa gahenze umuntu yafashe ingamba z'uko yakagurira mugenzi we utagafite iyo umuntu yavuze gutyo haravuga ati se hari umuntu utashobora kugura agapfukamunwa ariko nk'abote muri no mujyi mugende murebe abana bo mu muhanda iyo muhuye ukabona yidegembya nta kafite ushaka kuvuga uti urambonera uriya mwana utampa agapfukamunwa ariko ku rundi ruhande ntiwibaze ngo none se yari kukavana he nyine we wikoze ukakamugurira byaba ari byiza aho bakibasha kujya mu kiliziya batari muri guma mu rugo hari umuntu utabasha kujya gusenga kubera kwabuza ko gapfukamunwa kandi tuzi ko kagura makeya uwo mutima w'ubufatanye rero no kutugira ari tubiri ntacyo bitwaye rwose kuko hari nawe usanga kambaye ariko karashaje kandi ukayibona ukumva ntacyo bikubwiye hakazana cya kindi cy'uko agapfukamunwa ubwo nubwo katurindaga hari n'abagira niba nabyita umuco ukabona ntikanafurwa bivuga ngo izo virusi zaguyeho n'ubundi ubwo rero ntabwo rwabaye uruhurirane rwa virusi ya coronavirus n'indi myanda icya kabiri rero ni muri bwa buryo bwo gufasha n'ubundi ni ukumenya ko hari abafite ibibazo birushije abandi biturutse ku mibereho mibi ituruka ku ngaruka za covid yarasanzwe ari umukene atunzwe no kutwo yakoreye buri munsi none uyu munsi ari muri guma mu rugo cyangwa se ari muri guma mu karere turabizi ko icyo yakoraga ntacyo gikora wowe niba hari icyo ufite wivuga ngo ariko nje mfite dukeya tujye twibuka ibyo mupfakazi Sarepta wakiriye umuhanuzi bagasangira kagafu ntago kashize mu kebo n'amavuta ntiyashize mu keso kubera ko yagize umutima gutanga
na Yezu Kristo ubwe ivanjiri kwitubwira imigati yatubuye aha abantu bakanasigaza ntabwo yayivanye mu kirere yayivanye mu bantu ya migati wa mwana wari ufite ya migati itanu ivuye muri community ubwabo twibuke rero ko duke dufite tudusangiye Yezu Kristo arabitubura ntukibwire ngo nuko twagize amasitoke menshi amasitoke ashobora kudahaza ariko iyo amasitoke yajemo Imana n'umutima w'ubukirisitu n'umutima wo gukundana biratubuka duke dufite rero tudusangire. Icya gatatu abarwaye bagize ibyago byo kwandura covid twe kubanena hari igihe usanga tugira icyo kintu cyo kunena hehe namenye ko yanduye ataza no kunyanduza no mu muryango ubwaho icyo kibazo kikaba kishobora kuvuka wa wundi washobora kuza guhereza isahani ukayimuha ku buryo butarimo urukundo niba ari amazi agomba kumuha yo kunywa bikagenda gutyo. Icyo tukirinde rero Yezu Kristo yakira abarwayi bose kuzageza kuri wa mubembe abantu bundi babonaga batagomba gukoraho Yezu Kristo aramukoraho akamukiza. Wenda wavuga uti ariko sindi Yezu ariko niba utari Yezu twebwe cyane cyane abamwemera tuvuga ko tugenda mu kirendo utera intambwe muye wa mubembe wenda ntiwamukozeho nk'uko Yezu yabikoze ariko wakoze ibyo wagombaga kumukorera kugira ngo muri ibyo bibe muri ubwo bubembe bwe hataza no kwiyongera n'ububembe bw'umutima avuga ati n'aba bantu baranyaga. Abarwaye rero bacu tubiteho n'abakize kandi nabo tubakire kushobora no gukira wagera mu bantu bavuga ati twamenye ko barwaye covid ugasanga gukomeza kumunena biracyaza. Muri make rero numva uyu ni umwanya mwiza wo kurushaho kugaragaza urukundo dufitanye umwe ku wundi. Byaragaragaye rwose ko niba uri umukungu bigeze hehe nta muntu wigira. Byaragaragaye muri bino bya covid washoboraga gupfana ibifaranga biri kuri konti imodoka iparitse aho ngaho mu rugo uragenda n'amaguru nk'uko n'umukene agenda n'amaguru. Tubaho turi magirirane dufatanye rero twese umutima wa Caritas umutima w'urukundo uturange. Murakoze. Reka nshimire cyane abatumirwa bacu badufashije muri iki kiganiro ngira ngo kubagikurikiye kuva gitangira kugera aha ku musozo mwumvise imyitwarire buri muntu wese buri munyarwanda by'umwihariko umukristo gatolika n'abandi basengera mu matorero agiye atandukanye imyitwarire yakabaye agira muri ibi bihe tuhanganye n'iki cyorezo cya coronavirus yaba kuri we yirinda yaba kuba babana mu muryango akabarinda yaba ku baturanyi nabo akagerageza kubarinda kandi uwo ari we wese akagerageza gusangira icyo afite nabo baturanye batagifite ntabe nyamwigendaho kuko iki cyorezo cyaratuziye twese ntago kireba ngo yarakennye ntago kireba ngo yaburaye uwo uri we wese cyakugeraho ariko ibyiza nuko twasaranganya ibyo dufite ubundi tukagerageza kwirinda tunarinda abandi. Murakoze rero abadukurikiye reka mbararikire gukomeza gukurikira gahunda Pacis TV ikomeza kubagezaho nge naho utaha ya Angelique Mukaneza.